Yes, Nguai Cars. Yeah, man. Which one? Maximo Design. Yeah. Yeah, man, I'm going to design the motor of the agency. Room for gentlemen, artist. I'm a fashion design. If you're saying creativity design, I'm going to show you. What a daughter? Yeah, and the daughter. This is a new journey for a more. Much I watch and a channel. Ukurum Vadim, you're going to do the fitter on Rwanda. When I'm a show, I'm going to go, Mesukum, Jenga, Windor, machine, bitter. Yeah. Umrashaki was a Mazami Chingana good. Rumba, be Mazami Chinini, Vadami Disnefu, Naturality and that's the Moriko Videv, Sangibi Hagaze, Donganda Bibzus and Mayao, and Kabiri, because I know who will give him. Yeah. Mashaki was Ango. Sigoda the Nienda, but you can say a motto. I could get a mechanical scanner, mechanical scope is a Faramish. Yeah, which I see near profit or be on him. Nokufugango. Jemu buzima busanzwe mfite logo yitwa kubikunda kubikunda ya naga ari ubwa mbere ategetswe kubikunda ya nuvuga logo yitwa kubikunda ari umuntu wese wa muri career zitandukanye ariko abantu baba mu myenda muri fashion men kubikunda niyo logo nkanje nshobora gukora ibindi bintu bitandukanye yamereza amafaranga ariko byo ndabyirengagiza nkakora imyenda yacu yo kubikunda to ya reka nene bagenzi banabambwiye kuko niba barabikunze Mr. Moses. Yeah, no more day one. Naki fungo. Yeah. Can I now chango and buy? Watch it. You see, Pano Chira was attacking of Funga Missus. Yeah, no. Mugumana, I got to call you, Missus. Mr. Moses. Mr. Moses. Ndabuga ipantaro kera bahitaga gafunga misuzi. Ntabwo ariko bimeze. Kibasuguye byagenda bite? Ntabwo bishoboka. Wari hacika inyuma. Ewabi. Ibintu by'umutu cyangwa se byo gukora fashion uyu munsi, wabyungukiyemo iki? Ni ikintu gikomeye cyane. Ni umukino kwigisha discipline. Umusore ku myaka yawe ufite nabona ntabwo ari myinshi cyane. Urabiza guteza imbere. Ya cyane bisaba kubikunda. Ubu yabona byakubakirenze. Ya birashoboka. Ya. Ko tuzi neza ko umusore wishoboye muri Kigali asigaye agura imodoka. Urabya kugura imodoka. Cyane atanje. Cyangwa urayifu. Wapi ntabwo nyifite ariko kwigira biri vuba. You wish. Ya, you wish. Musaza bezu. Meze fresh. I'm going to go to the house. Yes, uri hano urimo mu bantu ushaka kuba wenda bagareye ibintu bya fashion yiteguye gutekanukanya nk'uko ubibona yari abajene ubundi batwite imbuto za fashion muri rubavu twaje kumurika rubavu yacu nawe urabibona
sivyo kutubaza nawe urabona ko turi tayari kabisa. Usanga ko inaha? Ya man, hano ni wombo kabisa ni wongore. Urikavukira nawe. Nikavukira mu gaci. Yego. Ya. Ibyo bya fashion ari kubafata mu ndi buryo mu Rwanda. Nyamukiryanye mu nyembe fata gute mu kicyano. Ah, mu giti cyanje. Urebye ni ibintu nize. Urumva rajya gufata umwanya wo kubyiga ruko mbikunze. Ari bamwe baba batabyumva nyine ka cyose twese. Nonga kwagiye mu shimwe ariko. Aya, ela byiciye mu Rwanda kabisa. Eh. Byiciye mu Rwanda ariko urumva no kuvuga ngo ka cyose bamwe ni babyumva. Ariko twese dukenera kwambara. Eh. Rero nimba dukenera kwambara twe tugomba kubibagundisha ari bimwe badakunda ariko iteka ryose. Yego. Je nabigukundishije. Ugomba kubikunda kandi kujyana naje menye ko nabikoze neza. Uko nabigukundishije ngabona ko wabikunze kabisa. Kutashize makashi pose walaye. Akashipo walaye. Uyu munsi shoba kutaka abanye ariko akazi rono mbabari ndebe. Ubwica. Nare ikibazo ni guciririse mu bajene ba. Eh. Ninjye waje wambaye nabi kabisa. Nanjye ubwanye ndikumva nakitaye. Oya aka karombe na kuri neza. Walaye. Walaye. Gutya buri usuye na za social media wabona nibi. Eh. Eh. Reka negera mugenzi wawe. Yaba. Bimeze bite? Ni so ni so. Nyamureka ndaba namwifunze uyu munsi none. Oh, namwe kabisa uyu munsi ni umunsi w'ibyishimo. Tugomba kwifunga kabisa nk'abahungu nyine tu wibona. Namwe murabirwavu. Eh, anatoherwavu cyane cyane kabisa. Ese kuki fashe umutayiza na mu njyo cy'igare byagenze bite? Yo, na connection connection kabisa. Ko namaje na kuri Kigali. Yo, na connection kabisa. Rumba connection ndo byabaye bibazo tu. Eh. Uyu munsi muri fashion mukamakaye karovu muyakira gute kwifyanya. Yohana kugiti cyacu. Kwe tutakira neza na ubibona. Ubwo turi ku vibing aho nabaje ni kuharambaye. Yohana bari neza kabisa. Yego. Eh biba bitandukanye nuko nabantu bavuga. Eh undi kundi kintu. Wirinda amagambo ari ku ruhande. Umva aho ngo nugera mu bintu fresh. Yego. Eh. Ari hoya bango kura fashion ngo bagango ari abapete. Yageze bite mwe mwatakire mute? Oya, aho ngo na bafana mwani. Amagambo ya bafana awita yo na kintu wakora. Yego. Kura zamuka bakagushira hasa abandi bakakuzamukana. Yego. Nero rete. Yewa nje ukuntu mba meze tu. Numva ko fashion ari kumurika imideri tu. Yego. Na buzinganye, buzinganye n'abantu. Yego. N'abantu kaga turi ku isi. Kana mu kwa barafumwe. Iyo cyo bayo barafumwe sha. Angao, no mungu ala fana. Kutaye kumufana, lakini wagira. Yego. Ewa na kabisa. Ngabura mushesho kwa nje nga kaminuza, sho kwa nje ariko ugahitamo kukora imideri. Ese kuko mura kwinjiriza bwite cyawe. Ewa no rebye. Abantu bishimiye hip hop kaze ejuru. Angao tugeze nyine. Ko turi kuzamuka. Yego. Ngiye kugita cyane no banari bitu. Ariko bigeze no ejuru cyane. Ndabasha kunshimisha nyine. Yego. Bitewe nuko. Dore nk'ubu ngubu angaha namwe ni mwebwe wafite imwe ni mwebwe tuba turi kuzamuka nyine urumva uko tugenda turutana mu ntera tugenda twinjiza nyine bitandukanye ariko nyine fashion nayo fashion nayo nyine ni akazi tuka twinjiriza tu reka nganira mugenzi wawe nawe atuganirize sisi urabo neza mbega icyango wambaye Onyeze ngo gadebe. Usko ambaye cassette. Merci. Eh, ina ni design. Icyango gitegeje gute. Oh, icyango nene tuba tugomba kwambara ibintu bitandukanye. Yego. Iby'abandi. Yego. Yeah. Ufite na radio? Eh, na radio kabisa. Ko na cassette njamo. Eh, yingi ni yo kugendana mu ntoki. Eh, kwijamo. Yego. Ari kuri bajya batekereza ko vuga ngo muri fashion amafaranga bamonga bakoga bajye monga bari ndaya wowe utekereza mo gute eh wapi yo ni imyumvire mibi aho ni kumurika imideri uherekana ubona ko nyine nta birenze biri hano na buraya baburimo kabisa kandi amafaranga barimo cyane yego uvuga iki kora bavuga ko ibintu mukora cyangwa se abari uburaya kwiti cyanyu kwiti cyanje eh cyawe
wapi ntago ari uburaya kuko nyine hari kintu nanga nshaka kubabwira ibyo ibyo twambara twa turi kubimurika ahantu nyine ntago nyine bita birangirira hano ntago bikomereza hanze yego ya wewe muri bisa ikintu giharawe ngabakobwa ngo bikigari umusituru rubavu ngo ni bacyambara makariso ibyo bintu wowe bitekeza wiki biterwa nyine no ari we eh uko you don't vision ah udashaka kuyambara nto yambara nyine kuyambara no kutayambara umva ikiza ari kiye kuyityaho nge nako mbizi uko ndayambara wora yambara nubura yambaye ndayambaye wambaye ikote gusa wapi ndambaye niki washishikariza abantu bakunda fashion cyangwa se bakunda imideri Jana bajishikariza ni ukubikunda no kudacika intege ku magambo nyine y'abantu babivuga nk'aho ngo bavuga nyine ngo bari uburaya ukabyirengagiza Bigira amafaranga? Eh menshi cyane Nubura afite? Eh menshi Amen Amen Uraonesa? Yego Sha no ntabwo igeze witukuza no wowe Yego Ubyo cyaje gutaye umuntu akubwiye kutayigeza witukuza guhita cyawe Bapo njyamve mu Kigali ariko abakobwa benshi bavuga ngo ukuri mwiza mwumukobwa mwiza nyine ngo bako ari tukuje ngo sinzobe. Oya. Eh. That is the beauty. It was a koy uri mibiri yombi wowe. Na mu black. Eh. It was a kona na menshi fit. Ndo munyeshuri. Ndakira munyeshuri. Yego. Uyiga hehe. Ga kuri tema de fashion design. Yes, basi kamara mubaza karuka mu. Fashion wagiyemo. Basi igira amafaranga akwishyura ishuri. Ukayigo ni ishurira. Eh. Yatasaboka mu gukora cyane. Yego. Eh. Nese wangi wanyu babonye uyambese ya myambaro igirute ko bitekeza gute. Ya murugo baransigikiye. Nyine bafata nk'ibisanzwe ariko byabatunguye kuko barabivuga ngo umuntu mbese ubwo ko wajya bavuga ko hari igihe cyageze wenda ugasanga wenda umukobwa mwiza ugomba kuba wenda ari inzobe muri minsi bagomba kuba umukobwa mwiza ufite nyashi wowe ubitekereza wiki oya njye gutya mbese ntacyo bintwaye umeze ute hino ugiye tukurebe hino ugiye tukurebe ako mana uri n'akamaneke urakoze Niki wabwira abahungu cyangwa se batereta kuko hari abahungu batereta bagendeye ku kibuno abahungu batereta bagendeye ku mabere y'umuntu abahungu batereta bagendeye ku isura y'umuntu wowe utekereza aho ikintu kiri cyawe buri muntu agira ibyo akunda ubwo ni mede basimisa nta kibazo hari n'abandi bakunda badafite ayo mabere badafite ayo mabuno badafite nawe ushobora kujya kongeresha ikibuno cyangwa se amabere nawe oya kubera iki ntabwo nabikora nyine biba birimo risike kandi umukobwa mwiza ugaragaza ikibuno afite cyangwa se amabere afite oya umukobwa mwiza ntabwo afite ikibuno umukobwa wese yaba mwiza nanjye mutya mwiza ushaka ikibuno cyo gisigaye gikora biterwa nyine n'izo umuntu akunda yego ndagushimiye Sisudaho neza yego maze kugana n'umukobwa ariko w'imibiri yombi uri inzobe noneho ngeze inzobe umeze ute umeze bien nitwa nde nitwa parfaite modo nawe uri mu fashion design yego cyangwa uri mu modo ngenda mu modo yego nkora runway yego hari umuntu ushaka gutekereza akibaza ngo uko waje hano cyangwa se kuba waje wambaye gutya wagendeye kuki Ye nagendeye kuri atundi kuko nyine umumoto abahano sabara agomba kuba ari unique yego ari kuno bajya bavuga muri iminsi ngo bakobwa ukuba ngo bakora kano kazi bari amafaranga ba muri munye muri fashion we kugicya wenda amafaranga ukoreramo cyangwa se ubonamo akintu yagwindura mu buzima yagindura cyane kuko nyine ntago wahindura intege z'abandi yego koko niko babitekereza kuko ntago babizi gusa nyine harimo amafaranga icya mbere bisaba kubikunda ukagira n'ubushake yego turi wacu muzika festival turi rubavu kano kanya turi kumwe n'abamodano batandukanye aho uyu munsi nshobora kuba nakwibaza ngo isi wanyu warekwemeye kugira ngo basubizemo oya Sori gato ntabwo numvise Iwanyu bari ukomeye ku buryo wabizamo ukabikora nk'umwuga Yego bona kintu bibatwe bampaye permission kuko basi uburyo mbikunda Yego Ariko rero bavuga ngo abakobwa bakora ibintu
ugishaka gusanga nyine kwa baye bya SPN barabaye baki ubitekereza iki nakaribyo yego mbitekereza ni myumvire y'abantu nyine burese uburyo atekereza gusa nagariko biri nyine eh ari mukozi we tuganira arambira ngo yakoraga fashion ariko ngo yarabyushye ngo aramwirukana namwe bibamo yego nyine ari tayo gomba kurenza gusa nyine cyambere nuko bukora runway iri ko tunyine utambuka neza ka present ugenda wambaye akindi narimo eh reka mwifurize nyine ibyiza mu mukasikora kaza tera imbere merci beaucoup yego Uraneza wa mfura wa Uraneza Warele uchangu waga zeno niyo This is the outfit See the outfit Hene chila ndeve Wachivo nye Marusiku wamba ichiri njitu Wamae See the outfit Ichichangu wa jiteche shawu ijende kuchi Obundi mngenda Oye mngenda kukia nguambari Ushawa kwa rikori Chino changu wundi wachita Imiteri collection Harumva ko ikiringi cyo kwiroza mu giturage cyangwa se mu cyaro ariko wakivunje mu ndi mwenda engine new collection ikiringi eh ari n'izindi nyinshi zimeze nk'izi yego yego ariko yo urubyiruko rwakenye kareko ko amafaranga nayo bafite ariko waje muri fashion byo byakufasha cyose byakunguye iki icyo navuga cyo fashion abantu basikari imikino yego arumva ko nta kintu kirimo gusa fashion nziza basho ituma bisobanukirwa yakugeza kuri byinshi cyane yego yego nyamuneka haramwigeze kujya muri fashion barambwira ngo yego ukubona agahungu kikaraga ngo kambo twana tugufashe yego ngo birabino ngo ni umupeti oya arabyumva ko ari umupeti gusa siko biri ese ubwo ikora imyenda ari y'abapeti simbizi yesi simbizi nagariyo ahubwo imyumvire abantu bifitemo gusa fashion ntago ari apede kuko bameze kose wayikora ntago ari apede fashion yego yesi tugusanga uyu munsi ntabwo wari umubyinnyi wa platine biragenda bite wenda ndacyari umubyinnyi wa platine cyane waje kurya amafaranga yawe nasohotse nk'abandi bakire bose ngo abanze babe banshimije yego yego hari ikintu ujya uvuga ngo umubyinnyi mu rwanda urera muri urwo rwego ngo ushaka kubasohokera igihugu wowe utegezaho iki abantu babivuga babyibeshyaho cyane kuko ugereranyije abanzi n'ababyiruka abantu basohoka cyane ni ababyiruka ababyinnyi bakunda abagore gusa igitsina gabo gikunda abagore ariko nanjye simba akunda twese abagore reka ni abantu badanze wowe ni ikintu kigaragaza ko uri muzima ibyo ni byo cyane yego akazi umazemo njye nkuzi nibura mu gihe kingana n'imyaka hafi irenze umunani yabonye nkuzi egisipurense umaze gukuramo ni iyihe egisipurense y'umuntu agenda ahura nayo buri munsi wenyine kubaho guhura n'abantu ugira ibyo ufasha hirya no hino yego ni egisipurense nini kabisa yego ariko azi igihe kiba mu babyinnyi ugasanga hari ukuntu umuntu ashyize ishuri ku giti cye cyangwa se bigeze gutyo ugasanga yisanze yakoreye ikosa ry'umwana utangije imyaka y'imikurire cyangwa se afite imyaka yo hejuru cyane cyangwa se yangije imyaka 18 byitwaramo gute nk'abantu muhura n'abantu nyinshi zitandukanye nk'abakobwa oya ibyo byo urumva uba ukoze amakosa buri wese aba agomba kureba urungano rwe niba uri umusore ukundana ugakundana n'abo mungana barengeje imyaka byongereho nagira amahirwe ukabona n'ukuruta cyane ukabona iki mama aya ni mama nanone we akuruta atarashaka aba ari fureshi cyane yego ubyitwaramo gute nk'iyo wumvise ko umuntu ashaka kugukunda kandi ashaka kuba ndeya kugira nk'umugabo ubyitwaramo gute mu gihe wumva ko uje umuntu agukunda kandi yakugiramo umugabo kandi uzi neza ko abasore muri kigali barakennye uri kuvuga ngo ubaye ukundana n'umuntu muzashakana kuko nawe umuntu akakugira umugabo kandi azagusuzugura iwawe uri kuvuga umugore oya shaka abagabo dukunda icyubahiro icyubahiro umuntu akurusha ikofura ciringa iki ni icyubahiro y'umuntu akurusha ikofura ciringa ugaca bugufi ukayarya nawe utuje wubashye shaka umugore agusuzuguye rimwe kabiri ntabwo wabyihanganira oya rega buriya ntabwo abagore bose basuzugura asuzugura umugabo wisuzuguje asuzugura iki iyo umugabo yisuzuguje nibwo umugore amusuzugura
nyamuneka ntuzasuzugurwe wanjye ko ikintu nubaye igitsina gore ngo nagikunda ntago aho nzi ko twapfa gushwana ukuntu igitsina gore uraho neza meze fresh wambaye neza cyakora asatsa see the outfit see abakuri miss yani fresh maziye duherukanira kera koko warakize nyine uranyanga yarorohewe abakuri miss yani fresh umuze turi rubavu muri muzika iwacu festival ni igikorwa kisigaye kiba buri mwaka cyangwa se igikorwa kikoya ngo tuteze abanzi bacu imbere ariko nawe umunsi waje ntabwo wabyinnye kandi urumubyinnyi wa platinum uko nabivuga platinum wanjye gute cyangwa se nize defu muzi yo ku giti cyawe defu najya heza icyo kintu cya mbere kere kuri defu umva najya heza cyako kere kuri defu oya ubona gira karite na defu ucyakubwira karite se yego karite platinum kwa dukorana no mujama wacu ntago numuvandimwe numuvandimwe kwa dukoranye imyaka irenga 10 na turi kumwe urumva umuntu umeze gutyo byararenze gukora no mwara wa famiye numuvandimwe wacu ni iki kintu ashakora guhindura muzimu bwa uburyo wenda bw'imibyinire imibyinire yarabyinye nawe hari ibintu azi nk'umuntu wabyinye imbere yanjye yagiye atwereka byinshi agenda adufasha nk'umuntu mukuru ari icyo namwinduriye cyadanze n'ibijyanye n'umufungo yamaye umufungo adahana ameze neza se yakubakize udafite umufungo yakubakize udafite umufungo n'ubundi yamaye umufungo mwinshi kabisa hari isitori ikibaho abesikoro sibyo hari isitori ikibaho bakavuga ngo babyine cyangwa se abantu bakora akantu kazi mukora ngo nta mafaranga abona cyangwa se ngo bahora ari abakene bivuga yuko icyo kwiga cyawe oya ibyo ngibyo barabeshya kubera ko nta mafaranga arimo ntabwo umuntu yakabikuze kugeza iki gihe arimo arabikora mutahira abakobwa mugatahira iki mwese bigakunda nshange sindana babona n'abakobwa kabisa icyo cyari imanzi kabisa amen nsaba umukobwa uzagutwara ubumanzi bwawe azishima ni umukobwa uzantwara kabisa azaba ahiriwe azaba atwaye umugabo ufatika ubumanzi bwenda bukemanga kubera iki ntabwo mbizi njye ntabwo ndumuha ntera ibyo nkubwiye ngende imanzi amena uri imanzi rero urakoze cyane ndagushimiye siza twaganira niwe muhanzi uri muri festival yo me uraboneza yego cyane uri umuhanzi cyangwa uri umubyinnyi ndi umubyinnyi bwabyinira ndebe ntabwo uri tura hasi ntabwo uri tura hasi ngo mbibone ko ugeze hasi uri hejuru uri hejuru uri hejuru ukiri hano ukiri hano subira hasi subira hasi subira hasi subira hasi urumva umeze gute meze fresh ntari ibi fresh man urumva umeze neza meze fresh ntari uzi ko kubisase nkagira ngo ni ruza reka reka ibintu byo byatanze uri sirabwayi byatanze haguruka tugani haguruka kabisa haguruka ubagani urakanyuma tugakora urakanyuma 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 kabisa subiramo windi mini gakeza subiramo windi mini subiramo windi mini uratubongeje aratubongeje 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 subiramo windi mini gira vuba vuba umeze gute kabisa fresh ntari ibi nawe uri rubavuza kandi nawe uri rubavu cyane rwose niho biva subizi se mbega impano ziri rubavu we niko biba bimeze byose niho byivira walayi titi burone wamubonye namubonye walayi arakurusha cyangwa uramurusha aya ndamwubaha titi walayi ni mukuru wacu
arakurusha cyangwa uramurusha eh araturusha ni master master kwagaye kuri stage eh kwagaye kuri stage eh eh natwe twagiye natwe twagiye ndo uramurusha ngara kurusha arandusha araturusha eh uyemera ariko aya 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 yemo nakorenze ujya wemera ba musti no bende ngenda murusha ratora we uramurusha watu ndege no bende na murusha twareka ku murusha ndo bende uramurusha yake yego Hakenewe support. Yes, baganije kugirango menye ko bimeze. Hakenewe support tugira natwe tubashe kumenya iyi bayita Maisha Entertainment. Muzabisangaho. Ono uyu munsi cyabuye amaze mugenzi wawe. Zana kibazo. Kugira ko bengi ndazi. Abakobwa turabafite nyine nyine muzi nyine basigaye mu mirimo wabo. Nyine iwabo nako baba baduha neza fresh nyine uko babishaka. Iwabo nako bagira bate? Abajya babaduha uko tubishaka. Ayo twazanye babahe. Oya kuba duhereza nyine baze ashaka uko umukobwa atatanga inkwano. Oya. Oya nagaru kuko umukobwa utatanga inkwano. Azerekana impano ye kuko arabatanga kubera ko twonye usanga kenshi. Turimo dukorera hirya iyo mucyaro ababyeyi bataramenye ibintu bya entertainment bataramenye ibintu nk'ibi babona nka bwiza hariya ari kuri stage bakavuga ati ura n'indaya bwiza si mwiza se eh ni mwiza eh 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 badaye umwe wabwira iki nduwe se ese nduwe nduwe na mucyaro n'abaza n'abaza n'amfuka manga itamfata na karaba ngagakura Yena itanga muhereza mwana. Yena itankura karaba mu mufukanga itanga muhereza mwana. Reba bwiza reba mesikuno ko yayambaye. Indabo nako zigikenewe. Eh akene bura bura mwa ino myaka turimo ni pesa mbongo. Ni pesa mbongo kabisa. None ngo yamereza indabyo we. Nyumbe. Eh walai bwiza ni icyuki walai ni byari byose wabimukubita walai oji. Eh oji. Kutabaga kwa murongorasi. Eh ku murongorasi. Eh apo na anageza yota. Wageza eh. Eh ande. Wageza yuwabo. Buriya ni icyuki bya danje. Eh dore ko nari cyuki. Twebwe uko tubona nga gutya. Akiriyo mikoro. Yego. Uko tubona nga gutya twese aba. Hashtag Dance Academy. Kwitwa hashtag Dance Academy. Niri ngiri riranga. Uyu ni kadogo wanyu. Eh uyu ni we kadogo ni we. Uyu ni we kadogo. Eh. Eh ni wa danje bese na bereke. Bereke. Kaburi ya ushaka no kutureba nyine twebwe dukenewe na dusanga kuri Air Classico kwa Shewe uko niho dukore niho dufite performance yacu ni mugoro eh ariko West nge we West ndamushimira kaga sama kikaho kaga sama West ngenda namushimira kuko tuge ubu ngubu aha tugeze tuba dishe West anga tugeza anga kabisa tubikesha she West kabisa ubu ngubu she West she West respect nyiri miteguro n'isangu mugoro bano bigiye guhira mu kwa bigiye guhe nasa kubasanga ho sha nange mune mu biravanga ne biravanga kabane mukita kanu mukita kanu mwese no mbere mwese Murakoze cyane abashimiye. Natwe turagushimiye kabisa. Murakoze.